maso, Uwiteka ari maso. Shebaniya, uko imisozi igose i Yerusalemu, uko imisozi igose i Yerusalemu, niko abiringiye Uwiteka n'ababagose, niko abiringiye Uwiteka n'ababagose. Ababereye maso, ababereye maso, mu bikari bye niho tuzibera iteka, ahantu hera amazi amara inyota, ibyo kurya nabyo birahari, ibyo kurya nabyo birahari. Nyuma y'ibyo azaduha n'ubugingo buhoraho, nyuma y'ibyo azaduha n'ubugingo buhoraho. Mu bikari bye niho tuzibera iteka, ahantu hera amazi amara inyota, ibyo kurya nabyo birahari, ibyo kurya nabyo birahari. Nyuma y'ibyo azaduha n'ubugingo buhoraho, nyuma y'ibyo azaduha n'ubugingo buhoraho. Meshake, Saduraka na Abednego, Meshake, Saduraka na Abednego, Uwiteka yababereye maso mw'itanura, Uwiteka yababereye maso mw'itanura ry'umuriro, maze bavamo ari bazima, ry'umuriro, maze bavamo ari bazima. Nyuma yo guhamiriza umwami ko bakomeye ku Uwiteka, nyuma yo guhamiriza umwami ko bakomeye ku Uwiteka, yabakiza cyangwa yabareka bagata, yabakiza cyangwa yabareka bagata. Mu bikari bye niho tuzibera iteka, ahantu hera amazi amara inyota, ibyo kurya nabyo birahari, ibyo kurya nabyo birahari. Nyuma y'ibyo azaduha n'ubugingo buhoraho, nyuma y'ibyo azaduha n'ubugingo buhoraho. Mu bikari bye niho tuzibera iteka, ahantu hera amazi amara inyota, ibyo kurya nabyo birahari, ibyo kurya nabyo birahari. Nyuma y'ibyo azaduha n'ubugingo buhoraho, nyuma y'ibyo azaduha n'ubugingo buhoraho. Amahirwe ya mbere abaho mu buzima ni ukwizera Yesu, ukamubanza imbere mu bikorwa byawe byose, nibwo uzahirwa iteka ryose. Amahirwe ya mbere abaho mu buzima ni ukwizera Yesu, ukamubanza imbere mu bikorwa byawe byose, nibwo uzahirwa iteka ryose. Bagabo namwe mumubanza imbere mu mishinga yanyu, nibwo muzahirwa iteka ryose. Bagore namwe mumubanza imbere mu ngo zanyu, nibwo muzahirwa iteka ryose.
basore namwe mumubanza imbere mu busore bwanyu nibwo muzahirwa iteka ryose bakobwa namwe mumubanza imbere mu bukumi bwanyu nibwo muzahirwa iteka ryose nibwo muzahirwa iteka ryose nibwo muzahirwa iteka ryose nibwo muzahirwa iteka ryose nibwo muzahirwa iteka ryose. Isango Church Service ni gutya twinjiye turi mu mavuta turi kumwe na Chorale yitwa Shebania mwayibonye baraza kudusangiza byinshi bagezeho mu murimo w'Imana aho bakorera ari ivuga butumwa bagiye bakora baratubwira indirimbo bamaze gushyira hanze mwababonye ko ari abagabo abamama abakobwa n'abasore bashima Imana. Perezida wa Chorale iyi Chorale amateka murakoze cyane nitwa Felix Mazimaka ndi perezida wa Chorale Shebania. yego ndi umugabo ndubatse. Chorale Shebania ni chorale ikorera umurimo w'Imana mu itorero rya Gisagara paruwasi ya Gisagara ururembo rwa Huye ishinzwe umurimo w'ivugabutumwa bwiza ryo kwamamaza Kristo n'imirimo ye. ese ubundi Shebania bivuga iki? Shebania ni ijambo rigaragara mu gitabo cya Nehemiya igice cya 10. Shebania bivuga ko ari abantu bashyize ikimenyetso ku nyubako cyangwa ku murimo w'Imana. Natwe duhita twumva dukwiriye kuba muri bamwe bashyizeho ikimenyetso ku murimo w'Imana. Yego. Chorale Shebania yashinzwe ryari? Chorale Shebania yashinzwe ku itariki 9 z'ukwezi kwa 2 2002. Icyo gihe muri 2002 ubwo mwari mufite abaririmbyi bangahe? Chorale Shebania nagize umugisha wo kuyibamo nkiri mutoya muri fondateri bayo nanjye ndimo ubu ngubu. Mu bayifonze nanjye ndimo. Icyo gihe ku Gisagara twari tugikoresha imidugudu twari turi ku mudugudu wa Gisagara hari chorale 3 habaga chorale ya mbere iya kabiri n'iya gatatu. Biza kugaragara ko zifite intege nkeya bashaka kuzivanga ngo zivemo chorale ebyiri nibwo buryo Chorale Shebania yavutsemo. Kugeza ubu mufite indirimbo zingahe? Dufite indirimbo 10 z'amaudio turi kwitegura gukorera amashusho. Izo ndirimbo ziri kuri albumu yitwa ngo iki? Yitwa Shebania Gisagara ADPR. Turacyari kumwe na Chorale Shebania muri Isango Church Service. Reka bongere batujyane mu mwuka dukomeze tubane na Chorale Shebania.
perezida wa Chorale Shebania turacyari kumwe ndetse n'abaririmbyi bose muri rusange, ariko si ubu ngubu umuntu yavuga ngo Chorale Shebania ni iyihe mishinga migari mufite, ni iyogezabutumwa ryiza mukomeje gukora? murakoze cyane. Chorale Shebania ni korali ihorana imishinga. Kuva mu kwa gatanu kugera mu kwa munani dufite imishinga igera kuri 3. Dufitemo gahunda ya mbere, hari igikorwa dusanzwe dukora twiyemeje gukora nk'abantu bakora umurimo w'Imana. Mu kwezi kwa gatanu turemera uwacitse ku icumu ubabaye kurusha abandi, tukamuha ibyo kurya n'imyambaro, ariko ubu noneho turi gutegura neza cyane uburyo tuzamuhamo n'itungo noneho kugira ngo ibintu bigende neza. Perezida, usibye ibyo bikorwa hari ingendo zivugabutumwa muteganya, ubwo ngubwo unahita unakijyanisha muri korali abantu abaririmbyi uyoboye. Korali bibasaba ibintu byinshi bitandukanye bijyanye no gukora umurimo w'Imana muwubaka. Yego. Ese ubushobozi babukura hehe? Korali bafasha iki kugira ngo babubone? Murakoze cyane. Ubu imishinga dufite na Chorale Shebania turi kuyitegurira kugura iniforume nziza. Ingendo zo tuba dufite plan, tuba twaraplaninze. Tumaze iminsi tuvuye mu rugendo mu ivugabutumwa mu itorero ry'ahantu hitwa Inyabisagara, twagiyeyo dukora umurimo w'Imana. Kandi no muri uku kwezi kuva mu kwa gatanu kugera mu kwa munani harimo ingendo ebyiri. Uko tuba twarabiteguye, Imana twebwe tuvugana nayo, dukorana nayo, ntabwo tujya twandika dusaba ingendo, ariko turabizi neza yuko kugera mu kwa munani tuzaba tuzikoze ingendo ebyiri. Icya kabiri rero, kugira ngo tugere ku mishinga tuba twiyemeje, tugira uburyo dutangamo imisanzu, buri wese mu rugero rwiwe. Ntabwo twebwe tugira umusanzu ungana. Kameme nimba Imana yarangiriye neza nk'abanyoboye abantu barimo n'abana bangana gutya, hari igihe nkora igikorwa gituma n'umwana mutoya nawe aza kugira icyo abonamo kugira ngo nawe azamuke. Uko niko tugenda dufatikanya na bagenzi bacu Imana yagiriye neza bafite ibikorwa byo gukora. Yego, ubwo niba mbyumva neza abaririmbyi mubafasha no gushaka icyo bakora cyane rwose. Nta muririmbyi wa Chorale Shebania ushobora kuba ari umushomeri, abatari ku ishuri tubafasha kubona akazi kugira ngo babone uburyo bakora umurimo w'Imana bataremerewe. Iyo abantu babatijwe mu mazi menshi, ubona ko habatijwe umubare munini, ariko abajya muri korali babarirwa ku mitwe y'intoki. Mubona icyo kibazo giterwa n'iki? Ubwabyo umuntu w'umuririmbyi agomba kuba akeye ameze neza. Abaturebera kure rero hari igihe batekereza bakavuga ati iriya korali nituyijyamo ntituzayishobora, reba ibyuma bafite, reba amayiniforume, reba ibiki. Ariko twebwe hari uburyo twabikozemo bwiza. Nta kintu dusaba umukristo ugiye kujya muri Chorale Shebania, ahubwo twebwe tuba imiryango ikinguye, utanze umuhamagaro. Icyo tureba ni imbuto n'ubukristo gusa, nta kindi. Urakoze cyane, turagushimiye Perezida, dushimiye n'itsinda mwari kumwe rya Chorale Shebania. Ni bake muri benshi mufite. Ese ubundi korali ifite abaririmbyi bangahe? Chorale Shebania ifite abaririmbyi 80, kubera ko ubu ngubu dufite akademi k'abana turi gutoza kugira ngo bazamukiremo bazi gukora umurimo w'Imana. Dufite abana bagera ku 10 turi gutoza. Sinzi niba hari ikindi kikuri ku mutima wasangiza abari kutureba, cyangwa se niba hari n'ubutumwa wagenera abakristo muri ibi bihe muri rusange, tugasatira umusozo. Ndumva ubutumwa nagenera abakristo no gukomeza kwizera Imana, kubera ko Imana ishobora byose. Ndetse kiriya gice nakunze kugenda nibandaho cy'ijambo ry'Imana mu gitabo cya Nehemiya igice cya 10, cyangwa aha habanziriza impamvu tuhakunda, hagiye hagaragaramo byinshi bigaragara nko kudehesha umurimo w'Imana. Ariko iki gice turimo cyo kigaragaza abagiye bashyiraho ikimenyetso kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze ukorwe. Mbabwira ngo bakomeze bakora umurimo w'Imana, twagura ubwami bw'Imana kuko ari cyo yaduhamagariye. Nkashimira na radiyo yatwakiriye, nkashimira namwe mwese mwadufashije. Imana ibahe umugisha. Ndabashimiye cyane Chorale Shebania kuba mwitabiriye ikiganiro twagiranaga. Turabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha, kandi twizeye tudashidikanya ko
n'ubutaha nitwongera kubakenera muzaboneka mukaza mwivugabutumwa nk'iri. Imana iribahere umugisha. Hanyuma nimusubira mu rugo mudusuhurize abo mwasize igisagara, hanyuma kandi Imana ibane namwe mu rugendo. Isango Church Service mu gice cyahariwe amakuru avugwa mu makorari mu bahanzi ariko hirya no hino mu ntara nakagaruka. Biratangaje bigaragaza imbaraga zawe nyinshi, sinzahwema kubivuga, oya sinzahwema kukwamamaza hose. Mana ibyo wakoze biratangaje bigaragaza imbaraga zawe nyinshi, sinzahwema kubivuga, oya sinzahwema kukwamamaza hose, sinzahwema kubivuga, oya sinzahwema kukwamamaza hose, sinzahwema kubivuga, oya sinzahwema kukwamamaza hose, sinzahwema kubivuga, oya